Yes guys, nongereye kuguha ikaze wowe ukomeje gukurikirana ibiganiro bya Kaida TV. Nkuko mubimenyere rero, iyi ni channel yonyine gusa ushobora gukuraho amakuru abagiye avugwa hirya no hino ku isi mu bintu bye bitandukanye, mu myidagaduro, mu bindi byose byagiye biba. Umaze kumenyera yuko nta handi wabikura biba byizewe kandi nyine birimo ubucukumbuzi bwa nyabwo uretse Kaida TV. Nongereye kubaha ikaze nabashimira mu mwese bakomeje kugenda mutwereka ko tuba turi kumwe kabisa. Ibyo ni iby'agaciro, ibyo natwe dutera imbaraga tugakomeza kubashakira ibyiza kurushaho, kugira ngo nyine dukomeze tubashimishe, kuko nicyo tubereyeho hano. Nimwe tubereyeho no kuvuga ngo mudahari natwe twaba tudahari, nyine nacyo twaba dukora. Rero nongeye kubaha ikaze. Nkuko maze kumenyera rero, tugenda tubagezaho amakuru aba yiriwe acaracara hirya no hino. Nuno iyo tugeze mu myidagaduro ni ukugenda tugakora ahantu hose mu bastari bose muba mugiye mukunda biba byagiye bibavugwaho, ibyo baba bagiye bakora hirya no hino. Urabiza rukundo we wikundira umustari runaka ushaka kumenya ibye, ese byagenze gute uyu munsi, bye byagenze gute uyu munsi, yiriwe mu biki, yiriwe akora ibiki, n'ahandi rero wabisanga uretse kuri Kaida TV. Biba byiriwe bivuga ku mbuga nkoranyambaga, turabibashakira byose. Kuri ubu ngubu rero nagira nkubwira yuko wowe utarakanda subscribe ni izina ry'Imana, ndakubwiza ukuri kuri bucikanwa uri gutakara pe, kubera ko ibyiza biba bigenda bigucika utabizi mu bwenge. Ibyo bazayabaza bakanze subscribe nibo bazi icyiza cya Kaida TV. Ubu ngubu rero ikintu kiri kugenda kivugwa, ikintu kiri kugenda kivugwa hano mu myidagaduro, ngira ngo umumama niba ari umumama ni SHADYBOO, mbabazi Shadia, muramuzi ku mbuga nkoranyambaga ararenze ari hejuru bro, murabizi ko ari we waciye kuko kuzuza miliyoni imwe y'aba followers kuri Instagram, ngira ngo ibyo murabizi. Niwe wa mbere waciye agahigo ko mu Rwanda hose. Ubwo wa kabiri ni His Excellency waza mukurikira Paul Kagame, wa gatatu ni Medi, wa kane akaba Bruce Melody. Uko niko bagiye bakurikirana nyine mu ba followers, mu gukurikirana bafite ababakurikira kuri Instagram. Then nyine SHADYBOO nkuko ari we waruje ku mwanya wa mbere, niwe wabaye wa mbere mu guca agahigo ko kuzuza miliyoni bwa mbere mbere y'abandi bose. Rero murabizi, muramuzi ku mbuga nkoranyambaga abari kugenda batitiza ni n'umu influencer ukomeye buriya, yavuze rimwe na rimwe icyavuze kirubahirizwa. Ngira ngo murabyibuka ubushize ubwo yago yakoranaga ikiganiro na Fata ku mavuta kigaruka ku rupfu rwa Bravan, rwa Eva Bravan. Ibyabaye yahise ajya kuri page ya Instagram, post yashyizeho yatumye icyo kiganiro bagikura kuri Yago TV show. Icyo kiganiro nyine cyagarukaga ku buryo bivugwa yuko Bravani iby'urupfu rwe bivuga ko atajyanywe mu Buhinde, nyine bigaruka ko harimo ikindi kintu cyihishemo kitari ku rupfu, kitavuzwe ku bijyanye n'urupfu rwa Bravan. We yaragiye aravuga ati mureke gukinira ku muntu yitahiye, mureke kumukinaho. Icyo kiganiro bahise bagikuraho, ngira ngo murabyibuka, byanavuzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga. SHADYBOO rero muramuzi yuko nanone imbuga nkoranyambaga Twitter, Instagram nize yezigize ajyaho ibyo avuzeho, akenshi na kenshi gusa ntabwo byumvaho rumwe n'abantu, kuko baza benshi nyine asa nkaho uri kubabwiriramo abantu bakagaruka nabo basa nkaho bari kumubwira nyine nabo bamusubiza ukundi kuntu. Ibyo ngibyo akenshi akunda kubikora kuri Twitter, aho usanga ari kuvuga ubushize yigeze kuvuga yuko abagabo bakoresha Twitter, abagabo bakoresha Twitter ari imbwa. Ibyo bintu yarabivuze abantu ibyo bamusubije, na n'ubu ntabwo arabyibagirwa. SHADYBOO akunze kugarukwaho n'abafana bavuga yuko rimwe na rimwe abendereza abakurikirana imbuga nkoranyambaga ze barabizi, cyane cyane igitsina gabo ntibakunda kwiha abagabo bakoresha
Twitter bagira utugambo nyine bavuga ikintu bagira utugambo hari abantu batari serie abagabo bazabashaka ko abagore bazashaka bazabagowe utuntu mutwe ngutwe nyine ugenda umva yuko aba abagabo nyine bakoresha nyine Twitter nyine umva nyine yabafetse mu kuntu ngira ngo rero bagenda nabo bamusubiza uyu nguye kandi SHADYBOO nanone akabazwiho kuba ari umuntu ugira nanone ngo umutima mwiza buriya ngo arafashanya byatari ngo afasha abababaye agira umutima mwiza nanone ndetse ngo akaba ari umu influencer mwiza utanga inama ugenda ugira abantu inama ku mbuga nkoranyambaga nanone cyane cyane igitsina gore abakobwa nyine ababwira ukuntu badakwiye ababwira ukuntu badakwiye kwita ku byo abantu babavugaho ngira ngo we murabizi bamwita Slay nyine ariko nyine bamwita Slay ariko nyine uba wumva nyine atabyemera neza nyine Slay tuzi ko ari umuntu nyine uba wicuruza n'iki n'iki sometime nyine ugaragara nk'umuntu nyine ubona nyine ujyanishije nyine muri urwo ruhande muri iyo angle ubona nyine ari umuntu ujyanye nyine n'ibyo ngibyo byo kwicuruza n'iki n'iki gusa bakagenda agira abantu inama abakobwa nyine ntimukite ku by'abantu bagenda babavugaho ngira ngo agenda anabera urugero rwiza abakobwa baba bashaka gukoresha imbuga nkoranyambaga babwira ati wowe icyo ushaka gikore ntuzagendere ku by'abantu bakuvugaho ntuzabyiteho ubu ngubu rero akaba yongeye kugira gutya anyarukira kuri Twitter ye aravuga ati rwose aravuga ati abanyabwenge bo muri space za Twitter bavumbuye uburyo umureti wavamo inkoko bigaragara yuko nyine ngo kuri Twitter hi habaho abantu bigize inajua byatari bigize nyine abantu babana list bikomeye babahanga hari umwe mu mafana mu bamukurikirana bagiye aragenda aramusubiza ati none se wowe sibavumbuye uburyo umubiri wavamo amafaranga bigara rero baba bagenda bamusubiza ni kuvuga ngo nawe umubiri we yavumbuye uburyo wavamo amafaranga rumva nyine bamubyumva cyane umubiri we nyine ubwo nyine nawe afite uburyo bukoresha ukavamo amafaranga ariko se igihe nyine igihe umutunze umubiri w'igihe umutunze njye numva nari ikibazo kirimo ibyo ntabwo umuntu yakwirirwa bitinda icya mbere ni uko umuntu yibonera amafaranga yiwe abantu ndabajya bamusubiza bamubwira ati ibyo ngibyo se wowe wigize iki se wowe bamubwira bati wowe se ko gusa nyine ntihabura n'abandi bagenda bamubwira bati nawe ni uko nguko wigize umunyabwenge wo kuri Twitter abandi bati ibyo se urabibwira nde aba nyine bagiye bamubwira nyine komenti bamuteraho komenti nyinshi cyane ubu ngubu rero akaba ari SHADYBOO kuri ubu ngubu wibereye muri Dubai iDubai hariya akaba ameze neza ari kugenda yaprodinga rwose utuvideo ariyo aryohewe amafoto ni uko nguko guys abahanzi rero nagira ngo nabagire inama mube inshuti na SHADYBOO agiraho abageza kubera ko murabizi ko Slay abikomanze barakingura akenshi na kenshi Slay aziranye n'abantu benshi n'abahanzi benshi bo hanze buri ugiye ukamutereta akagushakira agakorabo we na Diamond cyo nsi ntabwo yabyanga izina ry'Imana ugiye ukamwongoza akamubwira ati nshakira agakorabo cyo na Diamond cyangwa na Harmonize cyangwa kubera ko hariya bose baramuzi ni umuhitinzi byatari ugiye rero ukamubwira uti ndashaka ko umfasha nkabona agakorabo hari byaba ari sawa ngera ku giti cyanjye numvaga ahubwo hakakwiye no kubaho Slay nyinshi abasiriye queen benshi kuko twabonye ubuse ntitugenda tubona ibikorwa akora se hari abantu benshi agenda afasha yes ubuse nyine nk'ubwo nk'uko nagiraga bivuga abahanzi bagiye bamugeraho bakamusaba ko yabafasha nyine kugeza ibihangano byabo hanze ntabwo byakunda ngira ngo SHADYBOO muri Afurika ahenshi yakomanga bamukingurira kandi nta kiguzi kinini uwo muhanzi yatanga wapi byaba ari ibintu nyine biraba bisanzwe kubera ko uwabimugiriyemo kamemo ni icyamamare arazwi
iyo niyo nama gye nakwera abahanze. Guys rero nyiragomba kugira ko ingini Kaida TV ibigende bagezweho amakuru abagi yavugwa mu myitagaturo ndetse no mu bindi byose bitandukanye. Icyo nakugira ko we kora subscribe ubundi ujihora uri updated hose kabisa. Nyini kwa Mr. Donet, the entertainer. Ciao.